Yes, one more time, ladies and gentlemen, nizere ko meze neza vya hatari abasore abagabo igitsina gabo nkunda kumva buri gihe cyitotombera imisware mibi y'abakobwa cyangwa se imico mibi abakobwa bagaragariza ab'igitsina gabo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Rero ndagira ngo ingingo dusenga bayivugaho gato cyane kubera ko kiremwa muntu kiratangaje ibyo cyakora twese nago twabyimagina. Ariko nimba uri umusore ndagira ngo nkubwire akantu kamwe ugomba kumenya muri buno buzima bwacu bwa buri munsi. Ubuzima rero burarangira by end time, nago twaje gutura nk'imisozi. Ndagira ngo nkubwire yuko umukobwa agutesha umutwe wabigizemo uruhare cyangwa se akubabaza wabigizemo uruhare. Dukuyemo yuko umuntu mu gitondo abyuka akaguhinduka nako utagize ngo uharanire ukwishima cyangwa se ukwishyira kwizana kwe, ariko we akabyuka akagutenga. Ndagira ngo mbwire yuko rero nk'abasore mwe nimba ugiye gutereta umukobwa jya ureba revo yawe, urebe aho ubarizwa ariho utereta, aho kwipasa muremure cyangwa se kwisubiza hasi. Jagora kubana kureftinga cyangwa ngweno menera kabanga kashuka sibifera zemo mwanya. Yes, ushobora rero kwipasa muremure ugatereta umuntu utari type yawe cyangwa se umukobwa utari yo kind ukurenzeho, reka bariko nabivuga. Icyo gihe rero uzahora umwirukaho kubera yuko uramukeneye kandi we mu by'ukuri ntabwo agukeneye cyane nkuko umukeneye. Murayumva neza, ndabizi neza mw'abasore mwe. Yes, ubwo rero icyo nshaka kuvuga, nimba ugiye kurambagiza cyangwa se gutereta umukobwa, gerageza urebe level uriho abariyo wibandaho, kubera ko aba bakobwa b'ibizungerezi mubona mu mujyi cyangwa se n'ahandi hagiye hatandukanye ntago ari mpaka ngo uwashitukire. Baravuga ngo amaso ararya inda ikimfumbata. Ariko icyo nshaka kubwira, umukobwa azakubera mwiza kubera ko nawe wamwereye imbuto cyangwa se wamubereye mwiza, kandi azakubera ingegera marine butwi inyagasozi ko wabigizemo uruhare. Icyo nshaka kuvuga, abahungu mufite ingeso zo guteretera mu tubari, ahandi hantu hagiye hatandukanye, mu tubyiniro ndetse n'ahandi hantu nyine hagiye hatandukanye. Ndakubwiza ukuri ntago uzakura umukobwa mutaraga mu kabari n'ibinabaho. Uzagende mu rusengero ushima Imana, izaba yagukoreye igitangaza. Nimba rero ushaka umutambukanyi, mama w'abana bawe, ntago uzamuvana mu kabari. Ndakubwiza ukuri ko numuvana mu kabari, tomorrow azasubirayo n'ubundi mujye muhora muri jugujugu. Ariko ikiza wakora ni ukureba level yawe, hafi yawe, around your size, around your limits, aho bashaka kugera ushobora kuhakura urukundo. Ntago umugore mwiza ari babakobwa barabagirana, abakobwa bisize cyane. Ntago umugore mwiza ari amabuno cyangwa se uburanga bukabije, ahubwo umugore mwiza n'umutima mwiza wiwe w'indani umurimo. Niwe muntu wenyine ushobora gutuma we musore, wewe mugabo ubaho ubuzima bwiza bwiyubashye kandi butekanye, kubera yuko uyu mugore azaza akubyarire abana, azakubaha, azubahiza inshingano ze uko azisabwa, ndetse nawe rero uzaharyoherwa n'ubwo buzima. Ndagira ngo mbabwire yuko rero bamwe muri mwebwe mubabazwa cyangwa se mubabara kubera yuko mwahisemo nabi. Nta muntu nunza agatoki, ariko nimba uri umurara tereta umurara, nimba uri umurokore ikiza washakira mu barokore, nimba uri umusinzi washakira mu basinzi, nimba uri igisambo washakira mu bisambo, nimba uri umupro washakira mu bapro. Ariko nimba mu by'ukuri utazi icyiciro cyawe, ndumva ngo hangayikiye. Stay in touch, amakuru yo arakisukiranya. Uzukuno Boss Kabutura, stay in touch.